Mbese umuryango mwiza ubona wava hehe? Mbese ni mu batunzi bafite ibya mirenge? Mbese ni mu bakene badafite ubutunzi? Nta handi wawubona, ni mu butumwa bwiza. Mugabo mwiza. Mugabo mwiza mu rugo we n'umutambyi mukuru, abakenura mu buryo bw'umwuka n'ubw'umubiri. Akunda umugore we, akamuha agaciro, azi ko ari umufasha, ntamufata nk'umugaragu. Mugore mwiza. Mugore mwiza mu rugo se wamubona hehe? We n'umutima w'urugo kandi n'umunyamwete, abyuka butaracya agakora ibimukwiye. Kuvugwa neza niryo kamba yambika umugabo we. Abana beza. Abana beza mu rugo bo bubaha ababyeyi, bazi ko kubaho kwabo ari bo babikesha. Babwira ababyeyi babo: "Mwicare muruhuke, mufite aho mugejeje, reka tubaruhure." Hari imiryango myinshi yubakwa nta mugambi, ubwo uburezi ntabwo bukabura inkomoko. Umusaruro wabyo n'abana b'ibyigenge, umunezero nawo ukaburirwa umwanya. Hari imiryango myinshi yubakwa nta mugambi, ubwo uburezi ntabwo bukabura inkomoko. Umusaruro wabyo n'abana b'ibyigenge, umunezero nawo.